Ugenda se ujya hehe? Naho uyijyana. Amaye. Naho uyijyana. Senkisi, urumva ko kari amafaranga warongorera umukobwa muri iyi Kigali? Sha. Ayo ngayo yajyana ku Gikongoro aho ngaho mu byaro, wenda aho bapfa kuyafata ese. Nta n'ikiza bakwikora, n'imiti ntibayifata. Mwese burya byagenze gutya ryari? Mwese burya. Kumba mbona uri gufura utanambwiye ngo nze ngufashe. Komba nakubuze se sha, nureba ko nyine imyenda iba yenda kunyica. Kandi nyine ngufashe basi. Wowe uri no gufura wenyine sha. Ese ubu wabishobora? Wereka wikwibona, ndabyishobora, ngiye kurangiza, nta kibazo. Njye ndi umuturanyi wawe, n'undi amazi nakozemo, reka none ngufashe, nta kibazo, sibyo? Koko se? Sha, ntukureka ngufashe Imana ibisiri. Ariko se ubu urabona atari ukwivuna? Oya sha, umwivuna gute se kandi ari njye uba wizanye? Sinjya wizanye se? Ugize umpamagara ngo nze ngufashe, sinjya wizanye? Nta kibazo, mfasha, nta kibazo, dufura. None se ko nyine umunsi amakuru yawe koko? Amakuru ni meza, fura neza utitera amazi rega. Aha wapi. Ntabwo nari nzi ko ibintu nk'ibi nawe ujya ubishobora. Sha, mbizi cyane, ni ukuri kw'Imana ahubwo. Ibi nawe ujya None se ubishobora. amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ko nyine waranyanze wowe. Ntabwo ari uko kwanga, ahubwo weho wirirwa hehe? Niba uba uryamye, sinzi nyine n'ujya uboneka. Ndahira. Sha, wapi, nyine mva mu kazi nyine ninaniwe nkahita nza nkiryamira, ariko nawe si ko mubona mwana nyine uba uri kunyima ukuntu ntabwo ukora ngo wapi. Oya, ndahari, ndahari. Sha, ni hatari tu. Ubuse watangiye kumesa ryari mwa? Tugira ngo amasaha namaze kuba menshi. Nsanzwe ndimo ndarangiza, ndasoza. Sha, kuzana uri kw'Imana ukuntu usigaye umeze pe, uteye ubusambo, wari ubizi? Aha, ni wowe ubimbwiye. Sure. Amase nza kurana inkweto nimugoroba. Mbese nakubeshya? Ni wowe ubimbwiye pe. Sha, kuri iyi si y'Imana natembera igihugu. Watembera igihugu se habaye iki? Si ubwo igitunga ni iki cyangwa gusa ntawe nubwo ubona ko ahangaha habangamye, basi tujye twimuke tujye ahantu nibwo ufashe gufura neza nyine ibintu tubivane mu nzira. Hariyo se? Hari haruguru ni heza. Uko wamugana hano nabonaga. Gusa nyine mbabona gusa neza cyane tu. Aha, ibyo niho ni ukuri ubimbwiye pe. Nta nubwo nari nzi ko ibintu nk'ibyo ujya ubishobora rero. Wowe ntacyo ntagukora, sinkubeshye. Koko mana. Menya hari no kugurutsa mu ndege, ari nzabikugurutsamo. Ari ibyo buri munsi najya nkubwira uzuka ukajya uza ukanamfasha. Niko. Ngo ntabwo azi ko nza kumesa. Reka, ntabyo narinze pe, najyaga nkubona wigendera wigendera, sinarinzi ko nabyo ujya ubimenya. Si ubwo nkangora iki? Ni ijyanye se mbimesa, sinjye ubimesa. Ndabizi se, ahubwo najyaga nibaza niba ufite umukozi bikanyobera. Sha, wapi, nawe mwana nyina ndabyikorera nyine tu. Ariko nawe nyine nta urumva kunsa ubufasha nkawe cyangwa ntabwo naho ngufasha nyine mu gihe uri gukora akazi. Koko ndumva bitoroshye. Kubera ko Ujye unyifashirize mba niriwe umukobwa mesa. mwiza, urusha useka neza. Uzi ko ujya useka rimwe. Nako ntacyo. Ntabwo nari mbizi pe. Ndahira. Ntabwo nari mbizi. Sha, warabyibushye mwana. Gusa usigaye usa neza cyane kabisa, uteye icyo bita ubwuzu icyo ari cyo. Reka reka, nababwirwa n'iki se ko n'ayo magambo yose ari weho nyumvanye. Ndahira. Sina nta nubwo ujya utembera. Ntembera se natembera, dore mba ndaha umunsi ukirunda ugataha. Ndahira. Sha, cyokoza kabisa. Kamese kaza ngufashe kumesa. Mesera pe. Mbese ko wabyisabiye, njye numva utabishobora rwose, ari no kukuvuna. Nkukumvuna gute se? Gutyo. Oya, nta mpamvu yo kumvuna. Oya, wenda nyine nawe urazi. Nawe nabona abagufasha. Rega sinabwira ngo uri umukobwa mwiza, sibyo? Uri umwe wese yakwifuza nta Mfasha nyine, ntacyo mfasha weho, mesera birangire. Nuko n'izuba riri kugenda rirenga. Ewa, gufura wa imyenda yawe yari nabonaga igize ndayisoje. Uzi ko nayikesheje koko de? Ngewe gufura ngewe baranzi. Ntabwo nari nzi ko wabasha gufura rwose bigeze. Ngewe no mu rugo ngewe igipangu ngewe cyose ngewe kiranzi. Ni wowe bafurira noneho? Sindabafura, ariko iyo nsanze bari gufura ndabafasha bafura neza neza, njye mbabisoje kabisa. Ewa, ngewe mbashoje neza rwose, mugihe mbashoje kumesa. Mwese uragiye? Wahita ugenda aka kanya se nanaguhembye? Ntarega uramfashije, byari byananiye, nari nananiwe cyane. Shaka kumpemba se? Gusa ubwo urampemba ikira? Ahubwo se wowe urashaka iki? Urampemba iki subira? Urumva naguhemba iki? Ukoze akazi gakomeye pe, byari byananiye. Ariko ubwo nyine gufura ntabirangije. Wabisoje nyine, ariko ntabwo wagenda naguhembye. Si byiza se ko iyo umukozi yakoze aba agomba no guhembwa? Shaka kumpemba. Ndabona rero wagira ngo byakunaniye, haguruka. Haguruke? Haguruka. Nuko nyine byangendekeye nyine, byambayeho ni ibi ngibi. None se? Byangendekeye nyine, byambayeho ni ibi ngibi. Ibi nabyo byari biriho mwese, burya byagenze gutya ryari? Nyine nuko nanjye nisanze nyine meze. Ko mbona ununguye? Si ubundi wowe ko mba mbona nazi, rega buriya n'aka kabazo ugize nakagukemurira. Ahira angahe se? Ahubwo wowe mbwira, wanyishyura angahe? Ufite angahe? Ngewe mfite 500 yanjye. Amafaranga 500? Mfite mu mufuka. Si ubwo wabura ayandi? Shaka ayandi, nushaka guhamagara n'inshuti zawe zikuguriza, ariko ubona. Ntayavana he se? Gusa 500 yagura iki koko? 500 niyo mfite, ariko nakwikopera n'andi. Reka reka, ngewe ntabwo njyamo ideni n'ejo reka. Ideni n'ejo? Ideni n'ejo. Nta handi hantu wakura nde? Ariko twakwiranja, ibona nimugura nkaza kuyagusunikira nabirenze. Oya, byibura shaka 20,000 aka kanya, kuko nabwo mbona. Yego Yesu! Ko wikanze? Je ni byose. Ese ni menshi? Urabona ngo ushyiremo imiyaga kuko tuziranye. Ayo ngayo uzi ko nagenda nkagura igare nkayishyira mu muhanda? Igare yewe, kujya ureka igare se urabona ryandutse? Ngo veni we! Ngo ushyiremo imiyaga, abandi mbaca 100. None veni urasaze. Ufite inzu zingahe mu mujyi wa Kigali? Inzu se, inzu ni ikibazo. None kuki amafaranga amashani menshi na veni uzi ko nyakorera ukwezi kose ariko? Sensi, urumva ko kari amafaranga warongorera umukobwa muri iyi Kigali? Sha. Ayo ngayo yajyana ku Gikongoro aho ngaho mu byaro, wenda aho bapfa kuyafata. Si yo gusa, we ntanakongera ndi kukubwira wowe ninza gushima nyine birumvikana ndaza kongera. Ndabizi ko iwanjye utagaya, ndabizi pe. Ntabwo wagaya pe, ariko rwose ayo mafaranga ni make. Ayo mafaranga ni make pe. None se ubwo urumva biragenda bite? Shaka amafaranga, areba aho uyakura. Ese nta n'inshuti ugira? Ngira ahubwo ndigendeye. Nta n'inshuti ugira? Ndigendeye. Uragenda se ubwo urumva wagenda ujya hego? None se nyine ko arwaye nyine ko wayanze, urajya bigenda bite? Ntabwo aya mafaranga urayanze, ubwo reka nigendere njye. Oya, gusa urabona wagenda gutyo umaze kunshyira muri mudu none ngo wigendere. Mva mbese, ntabwo amafaranga urayanze, ubwo rero ndi kuza nigendere. Aya mafaranga ntabwo nayakorera rwose. Ndagenda da. Umuhanda se ko nkuzi ntabwo nayo. Kunshyira muri mudu, ureba inshuti zawe uhamagara uziguze. Nayo mfite, nakubwiye ndakuzaguha ejo, ntawe nari kuzaguha. None wajya byanga. Ubwo rero baye nyine. Reka nanjye nari kuzaguha ejo, gusa unshyize muri mudu. None se yabigende bite? Ndabizi si uko byagenda. Reka reka, nisubiyeho. Nawe ngayo ni menshi, nisubiyeho. 500 se ngo ni menshi? Nayo nisubiyeho, ngenda ndagenda ngure ikiro cy'umuceri ndakirya. Njye reka nkuze ukuri rero, nagwaye 500 urayanga. Si 500 ni amafaranga. None baye ngenda. 500 urabona ari amahoro, agenda se ujya heho umaze kujya muri mudu. None ngo uragiye, ni ahantu uri buke. Ngo iki? Ni ahantu uri buke. Njye nagwaye 500 yanjye cyangwa se kandi nabwo. Cyangwa ubwo impera ubuntu. Umaze kunshyira muri mood se. Ngana no mpera ubuntu. Guhera ubuntu se? Impera ubuntu. Guhera ubuntu se, urabona koko umuntu w'umusore nkawe si ubwo koko urabona? Ndabona iki se? Guhera ubuntu. Ha, afesiga nge ndagenda. Ntabwo naguhera ubuntu, kandi n'uri buve n'aha ngaha ngo Ndagenda. uragiye. Yewe. Ugenda se ujya hehe? Naho uyijyana? Amaye. Naho uyijyana? Ndagenda jyana imboro zawe. Hari umunsi uzagaruka nyica. Ugenda, genda, tuzagaruka nyica. Ugenda, tuzagaruka nyica. Ugenda.